Your time. Isaha yawe. Hari akaririmbo kera kavugaga: "Yesu ni inshuti yanjye, twahanye kado, namuhaye ibyaha ampa agakiza. Nubwo namuhenze yayirengagije, yangiriye neza sinzamureka." Akazi. Ntabwo nkazi. Hari akandi kavuga: "Oh, isezerano rirasohoye, ikibyimbye kimeneke." Ntukazi? Noneho umuziki wako ukuntu wabaga umeze, ntabwo ari nk'aya miziki usigaye wumva muri iki gihe. Babaga bacuranga. Isezerano rirasohoye, ikibyimbye kimeneke. Nuko babaga bacuranga, ukibaza bari gucyurira nde? Ese kuba isezerano risohoye, ubwo ninde babaga bari gucyurira? Ntabwo ushobora kumva ari ibiki kabisa, Amenya ari ibikira. Ariko hari utundi nawe ujya kuririmba mu minsi yashize ngo "Fata telefone mana, ntabwo ari bipe, fata telefone mana, naguze mitiyu." Urakazi? Ari nta makuru uba ufite kabisa. Ayo bafite. Ko turirimbo tugezweho muri ino minsi. Kada. Uturirimbo tugezweho. Umuziki wawe ni uko umeze. Fata telefone mana, fata telefone mana, naguze mitiyu. Umuntu yabicurangaga azamuka ibiro, agatambuka ibiro byabaye byinshi. Reka da. Uvuga uti kabisa uyu muri uwo mucuranzi karabutaka. Ariko nyine kubera ko mu gihugu cy'impumyi nyine upfuye rimwe aba umwami, biba ari hatari kabisa, ntabwo biba byoroshye. Byabaga bitanga. Ariko nkawe yanagukanga. Reka da. We yagukanga rwose. Ahubwo abantu basigaye bavuga ukuntu bavuga ko abacuranzi hari ukuntu bitwara. Ariko ibyo ni ibindi, ni indi ngingo. Reka da. Iyo ni imyitwarire abavuga se ababishinzwe. Imyitwarire Ntabwo itari bajya. myiza abacuranzi bakunda kugira. Iyihe se? Iyihe imyitwarire? Itangaje cyane. Aya byo ni ibindi. Bakunda kuvuga ukuntu biyemera. Ariko biyemeye kuri nde? Ibyo byo mubireke kabisa. Bakazamura. Iyo ni iyindi nkuru kabisa. Ibiro se wabizamura gute? Byazamurwa nuko ese gitari ni iki? Gitari ni vitamine, ni poroteyine. Ibiro babizamura bate? Kubera Ntabwo. ukuntu abantu benshi bakunda umuziki, ubwo rero abacuranzi nabo bumva ukuntu bashingira kuri icyo. Iyo ni ingingo. Bigatuma bigira ibitangaza. Iyo ngingo tuzaganira mu kindi Bikomereza. kiganiro nawe, nkaguha détails n'abandi bakabyumviraho. Ibyo bintu birakwiye. N'abandi bakabyumviraho. Birakwiye. Iyi ni isaha yo kugira ngo ibintu bizasobanuke, kandi n'umuntu udukurikiye ni isaha ye yo kugira ngo asobanukirwe, ave mu rujijo. Ahubwo kandi subscribe, like and share. Na comment. Na comment.